Kera habayeho umugabo witwaga Rukara, yari umukire cyane kuko yari atunze inka nyinshi kandi akazikunda cyane. Mu nka ze zose yari atunze, hari imwe yari yihariye, yari ifite amahembe maremare yera, ikagira uruhu rutoshye. Iyo nka yagiraga amaso meza aruta ay'izindi nka yari afite, iyo nka ikitwa Gaju. Yari iteye amabengeza ku buryo abaturanyi be bose bayitangariraga. Iyo nka yari inyembaraga cyane kuko itarwaraga. Abaturanyi bose bayisangaga kwa Rukara bavuga ko iyo nka ari iy'amahirwe, ariko hakaba hari n'abandi bavugaga ko iyo nka idasanzwe ahubwo bakayita inyamaswa. Rukara we ibyo ntiyabyitagaho kuko yishimiraga Gaju cyane, akayifata nk'umutungo we w'agaciro kurusha ibindi byose. Nyuma y'igihe gito, Gaju yatangiye kwitwara mu buryo butangaje kuko yatangiye kujya ihunga abantu, ikanga kurisha ndetse rimwe na rimwe Rukara akayibura akarara ayishaka ijoro ryose. Bukeye Gaju yaburiwe irengero, Rukara ayishaka iminsi 3 yose ariko biranga arayibura. Ku munsi wa kane, umusore umwe wari wagiye guhiga mu ishyamba yayisanze ku iriba rya kera iri kunywa amazi. Ariko iyo nka yari yahindutse ibara, amaso yayo yaratukuraga nk'inkuba, maze ireba uwo musore ikamwitegereza nk'itamwishimiye. Umusore yagize ubwoba bwinshi maze arahunga ajya kubwira abandi. Abaturage bakimara kumva iby'iyo nka, bose barateranye biyemeza kujya kureba iby'iyo nka Rukara yari yarakunze cyane. Bageze ku iriba, iyo nka barayihasanze ariko ntiyigeze ibagaragariza ubwuzu nk'uko byari bisanzwe. Iyo nka yahise ibasiga maze yinjira ishyamba kuko ryari rirerire, ntiyongera kongera kuboneka ukundi. Kuva uwo munsi ntawigeze asubira kongera kubona inka imeze nka Gaju. Iyo nka yari inyamaswa, yari yaraje kubana n'abantu by'igihe gitoya ariko ntiyari iyabo iteka.